kubifata mu mutwe. Nimero ya kubuzi nimero ya mami wawe mu mutwe. Ugize ikibazo wamuhamagara ukamubwira. Ehe. Ugize nk'ikihe kibazo? Wenda urwaye cyangwa ibindi. Mu gihe uri hehe? Wenda uri ku ishuri n'ahandi. Ehe. Wenda we adahari. Adahari. Ukamuhamagara. Eh, uta. Wenda wabaye lost. Wa warosti. Eh, bro yungu yuwa. Yo traira. Arayabuze. Emu. Arya yindi nitira. Urayabyishe na para buri. Yo we nda yaras. Wanga uvuga wo. Nje ni KM Square TV. Eh, nanye ni Square M. Ah, wabyishe. Eh. Ei, nge filme akina. Reka mvuga filme nagari cyano. Reka mvuga filme nagari cyano. Filme ni iyihe? Karyarugo. Ahazaza heza haratutumba nabona urugamba turutsinda. Mfite imyaka umunani ubukene mu rugo tudafite ahasaza inzara ku ishuri inzara ngeze home imodoka y'ishuri nemeye ne amazi nerekeje kinyoni nkonye gushyaga ibyo duke mbonye abanyoni bakatwibona akomeje guhiga kuko wamuhana inkoni. Genda samura tsinze icyo ngukundi urumuntu mugabo ugendo rwiza kandi urugendo ruhire. Reka nizere ko mumeze neza cyane abakunzi b'urugendo online TV bari mu bice bigiye bitandukanye, abantu bari mu Rwanda, bari hanze y'u Rwanda, mu bihugu byose bitandukanye, abashaka kuvuga no kumva ikinyarwanda. Reka nizere ko mumeze neza cyane, kandi nabwo nimba utameze neza reka twizere Imana ko ejo cyangwa se ejo bundi ibintu bizaba byahindutse ukazaba umeze neza cyane nk'inshuti y'abana, nk'inshuti y'abana ariko nanone bafite impano. Reka kantu nkongereho dukunda impano cyane cyane ziri mu bana. Uyu munsi ndagarutse ngarukanye n'ibyamamare bibiri ariko hagati hicaye umuherwe kazi. Uyu munsi tujye gukora ikiganiro cyiza cyane kibana n'umuntu ku mpano nk'uko musanzwe mubizi biri mu mafilme, mu muziki cyangwa se mu mivugo. Ubwo yomvuze ibyo bitatu hano hose turaza kubihasanga. Nitwa Sam Gakire Jerry n'ubundi ku mashusho meza mama muri kubona niwe tuba turi kumwe hirya cyane. Fabrice Rame Yesu ashimwe. Yesu ahimbaje. Umeze neza? Umeze neza cyane. Umeze nk'umupasiteri w'umutubuzi. Yesu nahimbazwe. Gasa wamwumvishe? Namwumvishe cyane. Ariko twakire Fabrice rere introduction uno mu mabusha twicaranye hagati. Umwana ni umukire. Mabuja muto. Nagari mabuja muto. Nata makuru yawe. Meza. Witwa nde? Nitwa Mwesi ya Kekeri. Uri kubona aba bantu uri hagati? Yego. Urabazi se? Yego. Ubu ntibafite ubwoba? Nta bwoba mfite. Muri bo abaye ari ugutinya ninde watinya cyane? Muri bo? Ninde muntu watinya cyane abaye uri kuvuga ngo reka mfe kutoramo umwe natinya ninde muri bo? Noi. Oyo gaso kubera iki bagutiye? Esha gusanga mfite suri kanga abana. Eh, Kerry wiga mu kangahe ugiye kutwibwira rero tubwire mu rugari he nubwa mbere tukwakiriye hano ariko nanone twabonye ufite impano nibyo tugiye kubwira abantu. Tugiye kubabwira Kerry akina filme iri kuri cyano mu kanya tujye kubabwira uje kwibwira neza uwase Kerry harya mwesije ke Kerry wiga mu kangahe ku kihe kigo? Nitwa niga kuri vision nkaba niga ni mu kimo wa kabiri nigaga mu wa mbere. Wabonye amanota angahe? 92. Eh, kwari ugiye kuzuza mwanya mu buhamashya? Eh? Nabaye wa kabiri. Wabaye wa kabiri? Mu banyeshuri bangahe? Abanyeshuri bose bo mu ishuri? Ntago ibuka umubare. Icyuzo cyo nuko wabaye wa kabiri. Ubwo umuntu wakurushije ubutaha uzahite umwegeze inyuma? Yego.
Fabrice aza kukubwira ibanga kugira ngo zamwegeze nyuma. Fabrice harya ibanga ni irihe? Ibanga ni akaji ka sana yo mu gakombe. Ibanga ni akaji ka sana juice hamwe na didos. Ku mafaranga. Didos? Sumva yaramamaye Fabrice nacyo mbanaka. Na kubesha. Uzakomeza uyinywe neza ubwana bya bagushyiramo umuhato kukanywa neza. None ubutaho zabiki wa mbere. None niba dukeneye kubyuka bose. Uzana yapfuka. Ubone wabonye me ucana nabi. Turashaka ijana ku ijana. None amagambo y'abasaza ubu yaretse. Wabonye ko turi kumwe n'umwana muto. Ariyo ufite imyaka ingahe? Afite imyaka ingahe? Itandatu. Njye uzi imyaka muza musa imyaka irindwi. Iyo Gasogi bamurusha icumi. Oya. Ni icumi yuzuye. Oya. Oya. Sara mfite cumi n'itandatu. Njye nifite imyaka icumi yanjye. Turi kugana ku mpano rero hari duhereye hirya Fabrice muramuzi kuko afite impano y'imivugo. Ni n'umuntu abantu bavuga ati ibyo byose ni umwana ugerageza kuvuga amagambo abantu bakumva ngo ni amagambo y'abantu bakuru. Gasogi nawe muramuzi ko ari umwana ufite impano, aba bose murabazi baramenyekanye. Kerya rero nawe mu kintu bita filime, nakubonye uri gukina filime. Njye namubonye ngira ubwoba. Namubonye ngira ubwoba. Bw'ikizi. Ukuntu araye kubwira umukozi ukuntu ati ku ijana ryanjye urakubona nzaburaho uyu nguhemba. Filme yawe filme ukinamo ica kuyihe cano? Cano yanjye yitwa Mukekere ya official. Nindi yitwa KM Square. KM Square TV. KM Square TV. Abantu bajyeho bakore subscribe. Turaza gushyira link yayo munsi y'iki kiganiro, umuntu wese uri kukireba akore subscribe urebe ukuntu ubu bita umwana ukiri muto ufite amafaranga menshi. Ari muri batanu ba mbere. Ufite amafaranga menshi. None se mbwira ko ninde wakubonyemo impano yo gukina filime? Mama. Mama wawe. Kandi amazina ya mama we ntayuzi? Ndayazi. Ntago yazi? Ndayazi. Yombi. Nayahe? Yitwa Cyari Mpape nini. Nimero ye ni kangahe? Urayibagiwe? Fabri, nimero ya mama we ni kangahe? 8 7 9 3 9. Wowe ya mama wawe? 8 7 9 5 9 5. Baraziburutse mu mutwe. Ariko nimero ya mama wawe ugomba kuyimenya mu mutwe. Kubera iki? Narayibagiwe, njye ni ukuyibagiwe. Warayibagiwe? Ntabwo yayigeze ayimbwiye. Ntabwo yayikubwiye. Ok. Ubwo ugomba kuyifata mu mutwe. Kuyifata mu mutwe bimaze iki? Kuyifata mu mutwe. Nimero ya kubuzi nimero ya mami wawe mu mutwe. Ugize ikibazo wamuhamagura ukamubwira. Ehe. Ugize nk'ikihe kibazo? Wenda urwaye cyangwa ibindi. Mu gihe uri hehe? Wenda uri ku ishuri n'ahandi. Ehe. Wenda we adahari. Adahari. Ukamuhamagara. Wabandi wabaye rosti. Wa rosti. Njyewe ndi mutoya mfite imyaka 13. Ariko amagambo numvise ni iterambere ry'igihugu. Nta mwana wabaza iti nati se gutunga nimero za mama wawe bigufasha iki? Ariko we ukuntu angana gisubizo. Ati nshobora kuba ndi ku ishuri narembye. Wenda bagafata ariko ari n'undi wabwa se nimero ya telefone maze iki? Ati ntacyo. Ati ni ukuyifata gutyo gusa ngo ukayifatira umurimbo n'ubundi. Ariko ati kugira ngo nimero ya telefone imaze ni uguhamagara no guhamagarwa gusa. Ariko n'ubundi ikindi ni igiki? Ikindi imaze ushobora kuba wabuze. Ukaba wabuze urugero ariko ntabwo urahamagara. Ntabwo ukoresha ikindi uhamagara kuko ikindi kintu telefone ishobora kuba imaze tracking. Ishobora kuba tracking, ishobora kuvuga ati wangonze ariko umuntu wangonze baburiza irengero. Ariko twafashe prank mu mutwe. Prank. Nzafata ya telefone yanjye bazayifata barebe ya prank. Bashobora guhakinga uwo muntu bamenya ati uno muntu arahangaha. Kandi ishobora no kuba yakoreza mesaje
kandi kishobora gukoreshwa woherezwa ibintu kuma YouTube ibyo bintu tangiye kuvuga uno mwana bimurenze yumiwe ibyo bintu Fabrice ari kuvuga uri kubyumva abana barayumva abantu bakore nibo bayumva umwana yatangiye kwibura harya kere utuye umuhehe ahaganaye umurenge Inyagasambu ni mu kahe karere Kagasabo cyangwa ni Rwamagana karere akarere ni ka Rwamagana zira filime mujya muzikinira hehe murugo muzikinira murugo ninde uba kwigisha gukina filime bira bintu uvuga ubikuraye nyine mutwe ubikora mu mutwe urumva ko rero we urumva ibintu byose abikora mu mutwe nta muntu bimuha rero ibintu byose avuga nyine natwe nta ubiduha natwe nta muntu uje ubiduha ikoreka ko iteka ryose nkoresha ukuri njye ibintu byose mvuga mushatse nazabareka n'igitabo nandikamo imivugo imivugo hanyuma mfite ariko wowe ako Fabri nazabereka ngo nk'ibintu ngo byashisha kibondo urabizi shisha kibondo ni iki shisha kibondo ni igikoma gihabwa abantu batifashije cyangwa nyine kugira ngo abana bagire ubuzima bwiza bave mu igwingira bazamuke bagere hejuru ya amafaranga baha basaza bakuze bayita ngo iki amafaranga hari amafaranga baha abantu bakuze nyine arabaha nyine kubafasha nyine bayita ngo iki nawe mu minsi za baraje bayaguye hari amafaranga baha abantu bakuze bayita ngo ingoboka isha urakuze inyi ingoboka bayaha abandi bayaha abakecuru n'abasaza mu zabukuru none se keri hari umuyobozi n'umwe uzi mushyireho mikorofone atubwire abayobozi azi n'amazina yabo Perezida. Amazina yo urayazi? Yego yitwa? Paul Kagame. Ubundi ninde? Abure ariko amutinye uri kubona nka papa ari umuyobozi? Uri kubona nka papa wari iki? Nka papa yawe ari umusirikare cyangwa umuntu uzi umupolisi cyangwa umukuru w'abasirikare papa wanjye ni umupolisi da Fabrice ubikuye he ni icyamamara kikwereka ko nzahora ndi Fabrice wasanga kandi anakuriye n'abapolisi komeza iperereza ryawe ndi kumva uri iperereza nagakuriye abapolisi ariko n'umupolisi nuko reka twiganire ibindi bya Fabrice byo avuga ibintu byinshi cyane ashaka kwinjira akaza no kukubasa n'amabanga utarukwiriye kuvuga yo mu rugo kandi hano turi kuganira ku mpano kenshi turi kubanza kureba impano yawe yo gukina filime inde muntu wa mbere wakubwiye ngo ushobora gukina filime mama byari bivuye kukisa kubera yabonaga ko nabibasha yabonye ko wabibasha niye filime wakundaga kureba wenda nka za zindi zaba komedi z'abantu bakina komedi ninde ukina komedi ukunda Patino na Nyax Marimbis Nyax kuko nyine ari bo bakomedi ba mbere dufite mu Rwanda basekesha nibo ba mbere bakanikurikira Nesa ngombwira uwundi Gashikire nyine nawe Gashikire uramuzi ujye umubona ni umwana w'umuhungu akina uduki ubutana we nzabahuza nzamuzana aze nzanamuzana aze gukina muri filime yawe sibyo ukinane na Gashikire niwe wuzuje ubundi team ubwenge ubwenge ahubwo si ubwo ubutahana nawe tuzamuzana twarakoranye agasajya akajya ava mu kiganiro akajya kureba amapera ubwenge nawe uramuzi hari akantu yakinnye ukunda bwenge avuga ngo iki urebye filime ya bwenge yambaye
imyenda y'abasirikare. Ari kuvuga ngo iki se nge nayo nabonye. Nyine yambaye imyenda y'abasirikare. Narayirebye. Warayirebye? Nge akantu ka mbere kabwenye ni kaganashije. Promotion, promotion, imboga ziturutse nimba ari hehe? Muri Ukraine. Imboga ziturutse muri Ukraine. Yesu Maria. Nge ako nakunze ni kamwe. Papa isafurura ikomba cyangwa tuyoze. Nese nkubeshe. Ariko hariya yavugisha gukuri. Nese. Base bakomba amasafuriya. Barahari. Azi se? Nyine. Ndabaza ariko sinabamenera amabanga. Igo. Ntabuzi. Ndabonyote. Ubibonyote. Nyana yararangije guhisha ubugari ahita afata. Keri nuko. Ese mumaze gukina uduce tungahe kuri ra filime yanyu? Hariya bayita ngo iki yowakine? Ya yindi nabonye uri guha abantu amafaranga umunsi natwe raduha ku mafaranga. Bambwiye ngo ufite amafaranga menshi. Nk'ubu wawa abahungu banjye wabaremeye ko nta mafaranga bagira. Abahungu banjye wazabaremeye umunsi umwe. Uzabaremere. Uzabaha ku mafaranga. Uzabaha ku mafaranga Gasogi na Fabrice. Fabrice wabyumvishe? Ndabasabiye azaba ku mafaranga kandi bitwara neza urabaha ku mafaranga ikiganiro nikirangira urashaka bitware gute neza gute nyine ntibasakuze kandi usubize ibyo babashije uri kumva nta mpamvu yo kuvuga ibyo batababajije cyane nose niki kintu wambwiye ngo Fabrice wambwiye ngo wabonye filme uyu mwana ari gukina niki kintu wamubonyeho nk'umwana ufite imyaka itandatu icyo ni cya mbere ngiye namubonyeho ni ikintu bita ijambo rya mbere nabonye ati nyine hari umuntu barara kuvugana ati ngiye baranyirukanye ati none se ayo naguhaye ayo papa yaguhaga wase ngiye nkagukubira kabiri niyo mpamvu uri kuvuga ngo ni umukire nyine none se kera ari amafaranga yakuraye ari amafaranga ugiye kongera uriya mukozi umuha uyakuraye uriba uriba ntago ngende umujura ntago gicunga ahantu barambise amafaranga ugakoraho oya nahe makosa ugira nutuye dukosa ujye ukora urarwana nge ntago njya ndwana mama heruka kugukubita ryari nta muntu batajya bakubita ntutubeshye oya wari wakoze iki bari bagukubise nyine barankubita wari wakoze iki bagucishije bakanyafa nimbyibuka ariko barankubita nanjye ntabwo nabeshya ntabwo wabeshya nta mwana babura gucisha bakanyafu Fabrice baramukubita uzi reka nkubwire ubundi reka nkuciye mu ncamaca zo ku ishuri twagiye iyo nyine wakoze ikosa urigaruka karenga kajya kugura ibidiya hanze ku ishuri na za bwiwe agacyuba warenze agapango niyo bakita ku karenga ku ishuri ryacu aha bakamenye bakoresha terime z'abantu umwana muri kumwe mugerageze koroshya ikinyarwanda kugira aze kubyumva kukarenga urabyumva ndi kubyumva kandi uvugiye kukarenga kuko nyine niko ku ishuri ariko nawe ni umunyamujyarugo maze ubundi barakarenze bagarutse mu gipangu basanga kiboko afite inkoni hariya bamwita ntari materi urugero iki ni igipangu yikinze aho inyuma uwa mbere arurira yinagama kiboko aramubona n'uwo ngo wuriye yinagama aramubona mbwira ati wowe ukomereze wowe ukomereze arakomeza abandi bose bati mwakonjamo wa wundi w'imbere garuka abwira ati roho reka mba ngiye kubajyana mu cyumba cy'amasengesho asanga nanjye nari ndi gusakuza mu ishuri nubwo nari ndi shefu nimo ndabiyemeraho ngo rero tugiye mfite ingwa nka mwarimu natangiye gufata n'ikayi yanjye
ngororere kambe mbahereza kwa exercise urumwarimo se arambwa ati bika tugende uziboko twariye navuyeyo kibuno ikibuno cyasaga umukana navuyeho gisinzohe hajemo nibara ry'ubururu arumwarimo wakubise urushi umwana kubita ku ishuri Ibyo byamashuri ntibaje kubita. Imisega sura yizi? Eh? Imisega bimeze ite? Kandi babaze bundi. Imisega nibi. Imisega nibi. Imisega se? Nimbwa ifi igira ubwoba. Baburi imisega ni iki? Ngiye imisega njye kuvuga mu buryo bwange sinzi nimbare bari cyo. Imisega ubundi? Nuko kumva ni bya bibwa bizindira imirizo mu kibuno niyo misega nyengewe niyiziye misega ni iki misega navuga ko abari n'ikintu kigira ubwoba kitakora kanu na gato kiba giteganya ko isakwisa kizarya kicaye kidakora na muntu gikoraho ni umusega undi ni nk'amata ni nk'ipusi ipusi yumva ko azajya uhora inywa amata bajya kwikoraho ikiru kanyisha Nakaje kugukunda keri. Ipusi cyangwa imbwa. Twebwe watu twifite imbwa. Ifite imbwa? Iraryana? Zazinde za kizungu. Twikarana mu kanwa ntago igera umana. Baburi ubusa tuzatugiye tukigiye kumusura. Aira ibisiritse. Ibazo giye rero katero mu rwawe bagahita bayizitura. Ndagira bagatera. Atereka mu rwawe banzo gabanuka. Ni nayo mpamvu nawe nkujyanya ni nayo mpamvu tazamuka. Ariki ibonye abantu itaziramuka. Eh. Ako Fabrice zaboka zat azaita azatera arega igipapa. Fabrice ameze amenyo. Narameze. No tsigare. Narayirengeje abandi bafite amenyo 32 none njye mfite 72 niko mbata yambwiye mbata nawe nta menyo da we wakutse angahe ngeze nane gusa ayangahe yara ugiye kuba nka kanyombya kanyombya uramuzi ngwe umusaza udafite amenyo nawe ugiye kuba nka we yese kazamera aracyari kumera ufite icyizere ko azamera ataje wabigenza ute bajya kumushirisha mwana kandi ari abakire bajya kumushirisha mwana yandi kandi waba ari abakire waba ni abakire aba nkanje nkiga King David nagiye nda abana bari gukomeza bavuga ubukire tusabe mama wawe amafaranga cyangwa harayo wifite tubaremere harayo ufite cyangwa tuyasabe mama wawe ufite amafaranga urayagenda ufite nkangahe ijana Ya manota wasu mutuku. Wewe kuye hese. Kanu mani kitanwi. Ubuse wayabaha? Yego. Ana ayo baba. Wagira mu ubuse wayabahera iki n'ubundi n'uyi minwa yabo babafite. Nuko baremera. Yego. Ariko uranza gusaba mu burenganzira cyangwa naya wiyigenga. Nayanje. Nayawe. Urayabaha se baze kuyagusubiza cyangwa bayatware. Bayatware. Abaremera. Baremera abahungu banje ariko nabaremera ntakongera kuvuga. Kandi muhite Imfura be. Filime ye yitwa ngo iki? Filime akenemo yitwa ngo iki? Utayivuga ahita yamusubiza. Vuga. Vuga nanza. Oya utangupera kuko nyenda bise. Nagukupa ndavuga nanza. Reka tuyamuhereze, reka tuyamuhereze. Reka tuyamuhereze. Reka tuyamuhereze. Abantu banze tuvuga. Vuga muntu. Turahera aho ngaho. Turahera aho. Vuga filime ya. Turahera kuri uyu nguyu. Yo turahera.
Arayabuze. Emu. Arya yindi nitira. Urayabyishe na parabura. Yowe ndayarasa. Wowe ngavuga wo. Nge ni KM Square TV. Eh nanye ni Square M. Ah wowe. Eh nge filime akina. Reka mvuga filime nagari cano. Reka mvuga filime nagari cano. Filime ni yihe? Karya rugo. Wi. Ni filime yitwa? Eh. Ari ni yindi tuzakina yitwa gucyo. Karya rugo. Urumva rero nayatsinda. Kwa ya mama uja. Eh. Uje kumwita Mabuja. Mabuja wanyu. Mabuja. Filime bita Karya rugo. Kubera iki mwahise Karya rugo? Kubera ariko twashakaga twumva ari gazina tuzayita. Mu rugo wanyu mugira umukozi? Yego. Yitwa Karya rugo se? Oya. Yitwa ngo iki? Habaye uwitwa. Mugira benshi? Mugira bangahe? Umwe yitwa ni wenda nka bangahe. Umwe yitwa amazina yabo ntago yazi. Tantine. Ndayazi ndayazi. Harimo na Tantine. Bose ni abahungu. Babiri. Umwe ni umuzamu. Yehe. Yiga umwe ni umuzamu da. Azi guteka se? Yego. Ngambira nk'umuntu rero yori mu rugo nutuye turi mu gihe ubasha gukora. Njyewe rwose mu rugo nikundira kwirebera komedi no gumesa. Ujya umesa? Ujya ushobora kumesa iki? Imyenda. Imyenda yawe? Ujya uyifura? Nk'iyo myenda wambaye wayifura? Inkweto wambaye bayita ngo iki? Gasuye inkweto wawe bayita ngo iki? Njyewe se? Bayita satisri. Satisri. Papuri yawe bayita ngo iki? Iyanjye bayita egeraho cyondo, egeraho cyondo. Namenye ukuntu bayita, nanjye barabimbwiye bayita cyuma mbere. Cyuma mbere. Cyangwa ni katapira. Ni cyuma mbere. Ingora ikandagiza icyondo kikegera ku bantu. Tekinisiye ariko cyuma mbere. Cyuma mbere ni za zindi z'abakanishi bo mu igaraje. Izi ngizi yaziguze muri Hope Line Sport niho wasanga ibikoresho byose byiza bya siporo. Abarinzi babyeyi, inshuti zanjye, namwe bana ndabashimira. Munywe akaji kase na juice, numara kunanirwa ujye Hope Line Sport baguha igare, baguha amabaro, baguha imipira imwe yambarwa nk'ibyamamare ba Cristiano Ronaldo, Neymar, Messi, Mbappe, Pongo, Mama. Hoho, Ronaldo za CR7. Nibarangiza barebe iyihe filime? Bajya kwihe cyane barebe iyihe filime? Iyi filime? Eh. Bajya kuri filime. You know mu mabuja naringize ahita yakunyaga n'utamwita mabuja filime bayita Karya rugo ariko channel ni KM Square TV Fabrice ariko uramwongera mugumye mu bakande mugumye mu bahe subscribe bushandi comment cyangwa washiriwe ikibazo ndamuha abantu bari kuturira nyine bajye kuri iyo channel twasizemo link munsi bakore subscribe ubundi barebe impano zihari ibyo ari byose ufite impano uba wumva n'ukura uzabiki ibyo ari byose imyaka umukinnyi wa filime umukinnyi wa filime nkande wenda nk'uko abandi babikora niko nanjye ninde muntu ukunda mu bantu bakuru mu bakina filime ni Pati Pati na comedy ntabwo ari filime ariko comedy ntabwo bwa filime byose ariko n'undi byose ni comedy na kibonke Kibonke. Nanjye ni umuntu ndeba. Nubwo rimwe na rimwe wajya ngo ni umusazi. Nuza. Seburi koko. Seburi koko. Ngo renga hano nkumene, renga uno murongo nkuhene. Yafashe umutwe w'ihene, ubwo se nkirahene bari bayihoye. Renga hano nkumene. Ibeshye urenga hano nkumene. Yisize ifu y'ubugari mu maso. Ibeshye urenga hano nkumene. Igihugu gifite abantu benshi kandi. Nabahe, ni nde muhanzi ukunda? Medi aririmba ngo iki yaririmbye uswitika karirimba baguhe mikorofone uyifashe mabuja makera cyangwa yimufatire mabuja wawe ndaririmbye kiyonzi iyo ariyo yose ya medi cyangwa iyo undi muhanzi
Ati se nga dirimbi zanje. Eh. Na uru muhanzi? Eh? Mwehereze mikrofone yifashe. Gasuje na waheta kwitaho hip hop. Garirimba. Ufite indirimbo bitangwe iki? Fata mikrofone neza gutya, eh? Niririmbe. Ubibagiwe izina? Ntacyo ririmba. Kandi nuvuga amagambo menshi. Mbere yuko ubukene butugira amajanja, nari nishimanye na data na mama, iminsi mitindiyo iradutandukanya, itujyana data biramungabanya, ubuzima bw'ibyanga turaruhana mama, ibicanege bitumunga byongera ubukana, gusa nubwo bimeze twe ndagusezeranya mama ko nzagukaba muri ryosiga ahazaza heza haratutumba, nabona urugamba turutsinda, tuzajya twicara mu muturirwa wacu, njye nkwibutsa ko zari inzozi zabaye mamo. Hari iki ati tuzicara twicara mu muturika ati zari inzozi zabaye mamo, ati tuzicara mu muturika mu muti mu muturirwa yano mvusha muturika sugo ninda muntu hazica mu muturika muturika niko Fabri indirimbo aririmbye nako muhereze mikrofoni mwibarize indirimbo ririmbye numvishe irimo ubuzima ngo ubuzima bwari bwiza buza kuba bubi asirandirimbo harahiho irimbye mbere yuko papa wanjye yitabye. Fata mikrofoni neza. Yo, papa wawe yitabye Imana. Niyo wahimbye. Yo. Pore. Komera cyane ariko urabyumva ko ari indirimbo nziza cyane ifite ubutumwa n'amagambo akomeye. Niki wumvishemo gaso? Ndawose. Ubundi ndacyana hibukara. Aya basi. Ariko nyine numvishijemo. Nyine ngo mu nzu nyine twibereye ngo harya twibereye mu nzu mu muturi ngo remix it wacu nka sirivizo ikorera kava ngo waririmbye umuturika cyangwa ni umuturirwa umuturirwa ni iki Fabio umuturirwa urawuzi ni inzu ndende urugero rw'umuturirwa muri buzi muri Kigali City Tower the fastest house in the whole Rwanda nago navuga in the whole world sometimes I hear some people that say that City Tower is the fast house which is bigger than abantu bari kumva avuga buhoro vuga icyongereza abantu bumva ajyanga twambura heza no some people they say that City Tower is the largest house in Rwanda, but for me, I see some house that are different size, others that are smaller, another one that are big. But for me, I didn't take the meter and I put it there so that I know that I can say that it is the smallest, even is the longest. That is the mistake is in. Bintu Fabrice ariko uvuga urabyumvishe gasa? Kandi ibyo ndi kumva. Bavuze icyongereza kizimanga tugira. Miss. Urabyumvishe nyirabuja wa Fabrice na Gasogi? Oya. Abantu bamwe baravuga ngo City Tower iyo nini. Oya vuga mu cyongereza cyize rega bacyumva. Some people they say that City Tower is big in the Rwanda. But for me I say because I didn't take the meter and I put it there, I can say that it is the first. For me what I need is to know that I take my meter, I put it there up to the end how where the end so that I be knows that. Do you think can you try to go which meter even can
do you think can you go now up there? For you, you are allowed. It makes me laugh. Hey, people who have laugh and we see. People who have said that is the first house in Rwanda. What they have do? What they have used? But they have what they have used. It is theirs, but it is not yours. Do you have money of going to Google they share it? What they have done, what they have used when they are doing it, even me is what I have been done. Even my I can search and I do it. It means that no man is an island. No man is an island. It means what? Na munu zibjos. Na mugabo wigira. Na musaza wigira Fabri. Reka tugaruke kubigira amafaranga yanyu muyatahana amahoro ndi kubona bashobora kuza kuyabanyaga yarakaye mu muso ndese yeso mwaje abanyanyu babara nyina nyina bibabara uririmbira karirimbo kugira ati atisubira aka numa karice ku ngombe ziki yaga gatera amagi amagi atanu mucya ari akizigiye Karaturaga hava mutwana kagazinduka kajya kudushakira ibyo kurya umunsi umwe ingona ingona ishaka ishaka kwigarurira utwana utwana kakanuma kakanuma tuzibonye tuzibonye turigurukira tuti bana tuvuga tuti bye bye ma bujagu bye bye ma lagugu wena kai karirimbo kandi ko kwiteteruzi tukaririmbe duhita dusoza mbere yuko tukaririmbaho reka mbanze nshimira abantu bose baduhaye umwanya abantu bakunda impano z'abana murabizi ko nta handi nyine ni ku rugendo online tv talent detection ni muri bwa buryo tufata abana bafite impano tukabahuza cyangwa se waba ufite umwana ufite impano ukamuzana tukamwakira ariko bisaba ko abafite impano abantu baze kujya kureba filme uyu mwana uburyo yactingamo birashimishije cyane hari abandi eregal nange rekamvuge ya story watubwi wawe ndaguhamagaye akakubwira ati mfite umwana uzi gutera siporo akaziguruka kajyaho kabona tekaro ndage gusa aya kavuga ati niyo siporo yakoze agatebete yacuza agatebete akazi ntago nkazi kadutereye ture ndage birayizi iyi wayiferute nyine amaboko hasi amaguru hejuru Nesu wajya mvuga yuko icyo ari cy'imbere erega nyine twebwe njye nanayitupa nkanatupa iby'imbere n'iby'inyuma byose twe twatera ibintu by'amasiporo ibintu mu ntabire se baterera amasiporo naradibushye abantu ngo mfite amabona amabona bande babivuze se abato bajya ngo mfite amabuno iyo ari kwirukanka ntabwo ubizi iyo turi mu nzanye dusiganwa tujya ahantu uba watubwiye ngo tujye kwa buraza wawe turirukanka nkabona aransize nkavuga ati sariya amabuno niyo ari gutuma ansigara kandi ngiye ndeba ndi maneke nkiruka nkabona amabuno arimo aritera hakurya hakuno mumbasa Nairobi reka dusoze ku karirimbo kare yagiye kuturirimbira ni akahe ko mu itetero kandi bagomba kuba bakazi nimba akuzana nimba batakazi bahita bayagusubiza akaririmbo ko ku ishuri indirimbo basi yubahiriza ikigo cyayo uzajya uririmba twebwe tuzi inyuma natwe yubahiriza ikigo cyacu turayifite niyubahiriza afurika eastern african song nayo ndayizi nayo ndayizi ntabwo indirimbo y'igihugu bapfa kwiririmbo ko biboneye nibyo nabwiye bagasoje nabwo twari turimo hano ariko nakuremeye nanjye ukahita undemera ari nabwo bari bicaye ngo urwango nyine mwajya mwubaha igihugu cyacu cyarababyaye mugikuriyemo mujya kugisaziramo mwajya mucyuba murabuzwa n'iki guhagarara neza nkubwira akaririmbo Fabri dusoze ako waba warigiye nk'imakoko kuko imakoko harya niho wigiye
tujice tuyirahire uzamukanagira niyumve yaratewe tujice tuyirahire tujice tuyirahire uzamukanagira niyumve yaratewe Kamabarameza kakanyigisha gusama gusama no kwandika nkuko mwarimu yabitwigishije ako nyine mwaririmbyo ntaze baso muririmba mbeka nyamanza keza ko mbona wishimye niki cyabiguteye ngo natwe tugufashe Ega nikomora nabanyeshuri mwe iyo bagirije sahugira numva nabakinamo uduza twikinire nakabibujijwe wenda waza twigisha kuguruka nkawe kuguruka nkawe Murakoze cyane reka mbashimire reka nshimire abantu bose baduhaye umwanya ongera ubibutse filime muhereze mikorofone ayongera ibutse abantu filime bagende bakore subscribe mu mushyigikire afite filime nziza aho abari hariya ni karya rugo niko bayita filime Fabri bayisanga kuyihe cyane muhere mikorofone twumve iyihe cyane KM Square TV niko bayita Arenyeze ngo tuyamunyage ikiganiro kirangiye KM Square TV Square ni iki ubundi ni ikinyamande uhereze nyirubwita tusobanure Square Square ni iki Square ni kimeze gutya Nidirisha. Nidirisha. Wanya bakunzi b'urugendo online TV abakunda impano z'abana mubashyigikire bose bafite impano Fabrice wakoze Gasoji wakoze nande wundi Fabri Keria Keria mumushimire mumushimire nyine wakoze kuba waturemeye Keria mabuja nubwo nye nta uvuga izina nubwo nta uvuga izina rya nyirabuja nta muntu uje muhamagara mu izina urumva aho ngaba yayagukase byabaye Vuga wa musaza, simvuga cya gisaza, ndavuga wa musaza, dutangira mituweli, amatara ku mihanda, akoreza abanyarwanda, akoreza inkambi y'abaturage, kanyana zingera kuri bose, abakecuru n'abasaza, wende we musaza, ndavuga wa musaza, simvuga cya gisaza, ndavuga wa musaza, dutangira mituweli, amatara ku mihanda, akoreza abanyarwanda, akoreza abaturage, akoreza inkambi y'abaturage, kanyana zingera kuri bose, akecuru n'abasaza, wende musaza Paul Kagame. Wone we musaza ari we Paul Kagame hirya twagiye kwa Gasoji izuba rirasira abakire n'abakene imvura mu muhanda tuno mu gipangu natekerezaga kwanza kuri ndi mari tagama kumbwira ni story yange byatanye n'umuto mfite imyaka 8 ubukene mu rugo tudafite asaza inzara ku ishuri inzara ngeze home imodoka y'ishuri nemeye ne amazi nerekeje kinyoni nkonye gushya gudu Buke mbonye abanyoni bakatwibona komeje guhiga kuko muhani nkoni amarira kuri mama buri kane imboni narahuze biranga gushyaga ndabireka niko gufata inzira ninjira mwinjana amahoro kuwa majana amahoro kuwa mayese nkani heke hey, gaso g the one you know wa wundi muzi wa wundi bazi niwe gasoji kare ufite impano yindi ngariko ngari n'ukuntu ngo kubita du sport bandahiye eh uje ukora du sport Nu, Intebe yawe nawe yegeze yo yizane gutya. Ehe. Okay. Sawa. Pompage 10.
amashyi twagiye twagiye siporo ni ingirakamaro twagiye Yesu buni ngero biragenda ute Nge na sisi kiko Asa jubwanga bugiye kuvamo Fabri Oya gutyo oya oya Aho ni muri sanse nike Fabri sateriza abasaza ahubwo Murakoze cyane, murakoze cyane.